Une chance moa qui charana nange kune ve yugami mukona jena neshe ye mabatu ye misi muhindu mushitsi Yesaya 22 umurongo wa 12 hagira hati Umunsi witeka nyiringabo yahamagariye abantu kurira no kuboroga no kogosha inkomborera no kwambara ibigunira aho kugenza batyo abaho kunezerwa no kwishima no kubaga inka n'intama no kurya inyama no kunywa vino bati reka twirire twinywere kuko ejo tuzapfa uyu munsi witeka arahamagara abantu ngo bambare ibigunira Bari kuvuya rara Bara bavinani nama Netse no kuninzoga Bati mureke twirire Kuko ejo tuzapfa Nishano,
kaboruga uzabona ishano nebwa abasekubu kuko muzarira ndetse mu kaboruga Mukira mwihanganirije gihe kiruhije nimucogore nacyo muzatwarwa n'urupfu rwa kabiri uneshanza mu Charana nanje kunebe yugami mukona nje na mesha.